Reka nongere ngusuhuze mwene data ukundwa n'Imana ndetse kandi nkomeze nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza wo dukurikiye hano kuri kamera za Bohoka amahoro y'Imana akomeza abane nawo ndetse kandi Imana ikomeze ikwishimire mu byo ukora byose urushaho kugenda ubona Imana Imana ikugirire neza n'umunezero rero mwinshi ndetse kandi nishimwe rikomeye ko tugiye kubana muri uyu mwanya mwiza wo gusoma Bibiliya ntago ndi ngenyine muraza kubibona wa muntu ari warabuze yaje yabonetse tugiye gusoma uyu munsi none igitabo cy'Abalewi nkuko nabwiye ngo tuzagitangirana ndagusaba ngo dukurikiye nawe ufate Bibiliya yawe cyangwa se ahuri udutega amatwi maze tuze kubana muri ibihe byiza byo gusoma ijambo ndetse nkubwira ko nuri inyuma ya kamera nawe abafashe Bibiliya nitegeko ko twese tugomba gufata Bibiliya tugasoma munyemerere rero banze mwakire umuntu mwamuherutse mu myaka itambutse cyangwa se mu bihe bitambutse abasuhuze nangiza kubasuhuza dusenge dusome igitabo cy'Abalewi igice cya mbere n'igice cya kabiri yasashimwe cyane nongeye kubasuhuza twa tumaze igihe tutabonana ariko ndahari reka dukomeze twigana igitabo cy'Abalewi Imana imuhe umugisha reka dusenge mana nziza tuce bugufi mu mitima yacu kugira ngo akakanya kaba ko umugisha ndetse n'akanya kadasanzwe ku buzima bwacu ugiye kuganiriza imitima yacu binyuze muri iri jambo tugahishurirwa tukamenya tukiga tugahugurwa kubw'amagambo meza wandikishije kugira ngo atuyobore muri rimbyuzura umwuka aravango n'ukuri ngo uru rwandiko ngo nirwo umuntu abona ageze ku musaraba ngo rukatuma abasha gusobanukirwa uwo ariwe ngo kandi ahure n'abagabo batatu babasha guhindura imibereho yereka natwe turushaho guhinduka kandi tuguhindukirire muri byose mu izina rya Yesu amen turaza gusoma igitabo cy'Abalewi ni igice cya mbere ndetse n'igice cya kabiri nkuko mwari mubizi cyangwa se tugenda tubigenza umwe asoma igice kimwe tukakivugaho ndetse n'undi agasoma ikindi tukarushaho kugenda tukivugaho munyemerere rero nkuko tugiye kubigenza nangire mwakira kuko ataraherutse nsoma igice cya mbere maze nawe aze gusoma igice cya kabiri maze turushaho kubana igice cya mbere kiravango ibitambo byotswa Uwiteka ahamagara Mose amubwira avugira mu ihema ry'ibonaniro ati bwira abisirare uti nihagira umuntu muri mwe utambira Uwiteka igitambo mujye mukuri cyo mutamba mu matungo mu masho cyangwa mu mikumbi natamba igitambo cyotswa kitagabanije cyo mu busho atambe ikimasa kidafite inenge agitambire ku muryango w'ihema ry'ibonaniro kugira ngo yemerwe ari imbere y'Uwiteka kandi arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo cyotswa niho kizemerwa kumubera impongano abikire icyo kimasa imbere y'Uwiteka bene Aroni abatambyi bamurike amaraso yacyo bayamishe impande zose z'igicaniro cyo ku muryango w'ihema ry'ibonaniro abage icyo gitambo cyotswa agicoce bene Aroni umutambyi bashyire umuriro kuri icyo gicaniro bawugerekeho inkwi bene Aroni abatambyi bashyire igihanga n'urugimbu n'ibice bindi ku nkwi ziri ku muriro wo ku gicaniro igice cyose mu bwoserezo bwacyo ariko amara n'ibinyita abyoze maze umutambyi abyosereze byose ku gicaniro bibe igitambo cyotswa kitagabanije igitambo gikongorwa n'umuriro cy'umubabwe uhumurira Uwiteka neza kandi natamba igitambo cyo kotswa cyo mu mukumbi inama cyangwa ihene atambe isekurume idafite inenge ayibikire mu ruhande rw'ikasikasi rw'igicaniro imbere y'Uwiteka bene Aroni abatambyi bamisha amaraso yacyo impande zose z'igicaniro ayicocemo ibice bibiri igihanga n'urugimbu umutambyi abishyire ku nkwi ziri ku muriro ku gicaniro igice cyose mu bwoserezo bwacyo ariko amara n'ibinyita byose maze umutambyi abitambe byose abyosereze ku gicaniro icyo gitambo cyotswa kitagabanije gikongorwa n'umuriro cy'umubabwe uhumurira Uwiteka neza kandi natambira Uwiteka igitambo cyo kotswa kitagabanije kinyoni atambe inungura cyangwa se ibyana by'inuma umutambyi akizane ku gicaniro anosheshe agahanga urwara akosereze ku gicaniro amaraso yako agakindweho avire ku rubavu rw'igicaniro agikureho agatorero
na moya yacyo abijugunye iruhande rw'iburasirazuba rw'igicaniro aho ivu giyorerwa riyorerwa agituranye n'amababa agitanyurane n'amababa ariko ye kuyareka yo kuyarekanya umutambyi acyosereze ku gicaniro kunywa iziri ku muriro icyo nicyo gitambo cyoswa kitagabanyije igitambo gikongorwa n'umuriro w'umubabwe uhomurira uwiteka neza reka bimuntu turi kumwe rero nawe atubwire amasomo cyangwa se atubwire kuri iki gice cy'ambere murakoze kuri ikino gice cy'ambere harimo kugaragaramo inkuru z'ibitambo hakagaragaramo cyane imana abisirayeli na mose n'uburyo bazatambamo ibyo bitambo tubona imana iri guhamagara mose mu ihema ry'ibonaniro cyo twageranya n'urusengero rw'uyu munsi hanyuma imubwira ibyo bagiye gukora kubyerekeye ibitambo amubwira ku gitambo cya mbere aricyo cy'amashyo cya don cy'ikimasa azakura mu mashyo ariko iki gitambo kikaba kitagomba kuba gifite inenge ari igitambo cyiza kidafite inenge hanyuma akanabwira Mose uburyo kizatambwamo ariko moha uburyo bizagenda bikorwa amubwira amara uko bazayakora uko bizagenda ariko nanone akaza kuzamo igice cya gatatu cy'abatambyi ntago umuntu wese uzajya ushaka gutamba hari ibyo agomba gukora yego ariko harimo nibyo umutambyi aza kwimvovingamo cyangwa se kugiramo uruhare azajya bitunganya hari imihango ari bukore ariko abatambyi nibo baza kugikora bene Aroni hanyuma muri make harimo ibintu byo kwerekana uko ibitambo bizajya bitamba uko ibice bizajya bigenda agicemo ibice nyine ukuntu bizajya bikorwa muri uko gutamba icyo gitambo uburyo bizajya bigenda bigabanyijemo uburyo nyine Imana iri very detailed nyine gutanga ama iri gutanga detail uko ishaka ko icyo gitambo kizatambwa kugeza ubwo birangiye hanyuma tukabona none ari kwerekana none igitambo cy'ihene nabwo uko kizatambwa n'ikinyoni donc bari kwerekana cyangwa se Imana irimo iraha amabwiriza ubwoko bwayo bw'uko bazajya bamutambira bayitambirayo ibitambo yuko bizajya bigenda bikora mboneraho ko hano Imana ibitambo ntago ari abantu babishyizeho uwiteka niwe wabizanye ushobora gutekereza ko ari abantu babizanye sibyo ko harimo n'ababikabiriza kubera inyungu babifitemo ariko hano Imana niyo yabanje kuzana bwa mbere ibintu byo gutamba amasomo nigiye mu rero nyine byampaye gutekereza cyane ibaze ugiye gutamba natekereje nibaza ngiye gutamba ndasanga wenda abatambyi barahuze twagiye gutamba uwo munsi turi benshi nibaza ukuntu byari bugende ako nyine nshimira Imana ko noneho tutagikeneye abatambyi kuko haje umutambyi mukuru ari we Kristo hanyuma ikindi nigiyemo ni Imana itakunda akavuyo cyangwa akajagari Imana yabanje kubabwira uko bizajya bikorwa buri cyiciro cyose buri kuntu bizajya bigenda ibi mubishyiraha mubigenza gutya Imana ishaka ko babikora mu buryo buri navuga uburyo buboneye bitari ukuza uko biboneye bakaza bagatamba ibitambo uko bashaka ikindi Imana ishaka ibintu byiza ntago Imana yavuze ngo mupfe gufata ibyo mubonye byose nkibaza ese nkanjye nk'ubu ngubu nimba ngiye gutanga ntanga iki akenshi dutekereza ko iyo twajyanye wenda nko gutura ariko twabigeranya no gutamba dutekereza ko turi buture amafaranga yasigaye cyangwa se amake nimba ugiye gutura utari wabiteganije
urareba ukareba wenda amafaranga wabonamo nk'inote ya makeya akaba ari ukoresha si bibi wenda bitewe n'uko ari wabipanze cyangwa wabiteguye cyangwa se niki ariko Imana ishaka ibintu byiza nimba ugiye gutamba umutima wawe ubango ngutuye umutima wanjye dusigaye dutama imitima yacu ni byiza koko n'iryo icyo gitamba Imana yishimira nacyo ishaka ariko se mutamba uri miki wa mutima ndi guha Imana mutamba uri miki ni byiza ko dutamba umutima wacu koko urimo nibyaha kadukiza inyimana ikadukiza ariko se turabyibuka basi kubivuga iyo tuyihaye umutima wacu turayegurira iyo nyihaye umutima wanjye ndawiyegurira byose cyangwa harimo igice nsigarana ntavuga Imana ngo utanguhaye umutima wanjye ni mubi yego niwe washora kuhindura nibyo wakabaye ari igitambo kitagira inenge ariko kirimo inenge noneho nizo nenge harizo ntashaka kugira ahubwo nshaka harizo ntashaka guhereza Imana ngo ikoreho ahubwo nshaka kugira ngo Imana nzisigarane ndayihe igice gitoya uyu munsi twakundanye kandi ejo nibigera ndongera nyambura umutima wanjye ntago ari igitambo ku igitambo baracyotaga kikarangira ariko twege dutanga umutima cyangwa se ngiyewe ntago umutima wanjye uyu munsi ejo namara kutanga nkabivamo nkagenda nanone nkongera nkasubira muri bya bindi kandi nari nahaye umutima wanjye ngo ukoreshe kuko igitambo cyaratangwaga bikarangirana n'icyo gihe kikoswa bigashya bikarangira ntago inka ari kongera kuyisubiza yuko yayizanye ikimasa cyangwa ihene burayisigagaho ariko umutima dutanga nimba tutabeshya Imana mu by'ukuri ntanze umutima uyu munsi nkavuga Imana ndakwiyeguriye ndakwihaye ntambye umutima wanjye rwose ukoreshe ejo urongera ugasubira kwiba ukongera ugasubira kubeshya kandi umutima wawe utambye Imana yakaba yawusigaranye iri kuwukoresha rero ndavuga nyine numva nongeye gusaba Imana kugira ngo inshoboze gutanga umutima wanjye nanone utagira inenge Imana iduhane umugisha Mani muho mugisha kubya dusangije kuri iki gice cya mbere cy'igitabo cy'Abalewi cyangwa se igitabo Mose yanditse ni igitabo cya gatatu muri iki gice byinshi bivuzemo hari kuvugwamo ibitambo by'ubwoko butatu igitambo cya mbere ni igitambo cy'inyamaswa nkuru cyangwa se inyamaswa nini harimo inka aha niko bari kugaragaza mu bushyo hakazamo ibimasa igitambo cya kabiri ni hagati nyamaswa ziri hagati nyine ubwo ziri muri muayen ihene n'inama igitambo cya nyuma ni kire mu nyoni ndetse n'ibyotswa bindi amafu ariko aha bavuze batangira bangu uwiteka hamagara Mose aramubwira aravati gira bisire ni hagira umuntu muri mwe utambira uwiteka igitambo mujye mukura icyo mutamba mu matungo ye ahangaha igitambo ntago bari kudusobanura icyo cyabaga gishinzwe ariko no kugira ngo uyu muntu ababarirwe aha rero bakatwereka ko ibi bitambo kugira ngo bigire umumaro munini cyane cyane kuri wa muntu bigomba guturuka mu byo afite mu byo yibitseho aha rero tubona ko Imana ashaka hanini kugira ngo uruhare rw'umuntu narwo rugaragaremo nkuko yaje kubikomozaho. Aha nago ndi bwongere gusubira mu byo twubonyemo ahubwo ngiye ndaza nanjye nkomeza mvuga amasomo kuko ibyo yabonyemo nibyo nabonyemo nta kindi kiyongeraho kidasanzwe cyerekana aho hari icyo wabonye wakidusangiza muri commentaire. Aha isomo ndi kubona nuko Imana ishaka ko habaho uruhare mu kugira ibyo ureka cyangwa se mu kugira ibyo uvamo ushaka Imana nayo igira icyo igufashaho nk'urugero niba ushaka ko ari ibintu reka nk'ibyaha kukwanga umuntu yagomba gukura mu matungo ye itungo rimwe agomba gutanga rikamufasha kuba igitambo gishimwa imbere y'Imana ikindi nuko kuri iki gitambo hari kondisiyo zari zihari hari ibyo yagombaga gukora nko kukibaga akagira ibyo akuraho akagira amaraso ibyo aza guhereza umutambyi kugira ngo agire ibyo nakora kugira ngo ibyaha by'umuntu bize kuba navango bibabariwe
hari ibyo agomba kuba asabwa ariko aya mategeko n'amabwiriza ari muri iki gitabo cyangwa se ari muri iki gice tuyabona ko natwe hari ibyo tugomba kubahiriza cyane cyane mu by'Imana ibishaka mu buzima bwacu kugira ngo duhindure kuko ntaga Imana izaza ngifate ku ngufu umuntu ngimugire ngo hinduka gucya kora ibikora ibi ahubwo yaduhaye guhitamo yaduhaye ibintu byose ngo twebwe bwacu twihitiremo niba dukwiriye kuba twabikora cyangwa se tutabikora nkuko twabonye mu bice byabanje dusoma nko mu gitabo cyo kuva twabonye ko arahana Imana yavuze ngo mugihe ari kuremesha ihema ry'ibonaniro umuntu yagomba gutanga kubwo umutima wakunze Imana atari kubwitegeko aha rero naho iri kutwereka ko uku gutamba igitambo none uhagomba kubamo ikintu Imana yishaka gutoranya ikintu cyiza cyiza kidafite inenge iki kintu kidafite inenge kirimo kirashushanya ko cyo niba navango cyagomba gutwara ibizanengeza wa muntu ariko iki kintu kidafite inenge gisa neza gifite ukuntu giteye kigaragara neza cyane cyane iritungo cyagomba kuba ari ikintu cyiza kiboneye binyereka ko niba tubona ko ahantu hariho hari ubuturo bw'Imana uyu munsi Imana ikaba twebwe ituye muri twebwe ese twebwe mu mitima yacu tuvuga ngo tugendana n'Imana iratubwira iratwigisha ese turaboneye kuko ari abantu bahora bavanga ngo Imana si igimvugisha ngiye Imana ntago igimbwira sinjya numva imvugisha kandi Mose n'irimo iramuvugisha ariko kwase kuki yavugishaga Mose abandi nabikagenewe bavugisha ngiye kuki tamvugisha usanga rero hari ibintu dufite muri twebwe bitaboneye bitaboneye bidashimishije Imana bitanejeje Imana kuko iture bikabona turiho umwanda mwisha ariko inzira ubu ngubu iroroshye si bitamba Imana dusaba ahubwira dusaba ngo tugire ubuzima ushaka kugira ngo tuyigarukire tugire inyota yo gushaka kubana nayo nibyo navuga kuri iki gice ibindi byose bari babivuzeho nekereza ko ahubwo twakibaza ngo mbese uyu munsi wa none mu masomo y'ubuzima bwacu bwa buri munsi ibi bintu biri kuvuga iki ese ko tubona bibwira abarewe muri kiriya gihe twebwe n'iki bishatse kutubwira biratubwira ngo natwe tugende dushaka ibitambo mu matungo tworoye tugende dukuremo cyare kuba bamwe batanoroye ariko mwibuke ko iki gihe abantu bakera bari bafite ubuzima bwo korora cyane cyangwa se babaga mu buzima bwo korora umuntu wabaga yoroye rero uko byagenda kose yagombaga gutanga muri bya bindi yoroye igikuru woroye ihene woroye inka woroye nimvuga igikuru numvenga igikuze cyane ahubwo itungo niba wenda tuvuga yoroye inka akaba yoroye n'inkwavu akaba yoroye kiragera ku inkwavu zari kizira mu bisirahera akaba yoroye ihene n'inama cyo giye afataga mu nka niba yoroye ubwo bwoko butatu niba yoroye inama arafata hagati inama cyangwa inka niba nacyo kimwe yoroye yashakaga inuma harabirukankaga mu bisamburo bakajya kuzihiga nazo bafite akayifata kandi kaza atayikomerekeje urumva ko bitari byoroshye ariko uyu munsi turashimira Imana ko twabonye aho gukirira twabonye aho kuruhukira naho kubonera amahoro Imana itugirire neza kandi dushoboze kugira ngo ibyo dukore n'ibyo tuvuga tube abantu bashimwa n'Imana reka dusomere igice cya kabiri dukomeze tuganira kuri aya magambo igice cya kabiri atubwira amaturo y'ifu ngo niyagira umuntu uture uwiteka ituro ry'ifu ature ifu y'ingezi ayisukeho amavuta yerayo ashyireho n'umubavu ayizanire bene Aroni abatambye kuri iyo fu y'ingezi n'ayo mavuta akureho ibyuzuye urushyi abikuraneho n'umubavu wose umutambyi abyosereze ku gicaniro biburwibutso rw'iryo turo ribe ituro rikongorwa n'umuriro ry'ibihumuriro uwiteka neza gisigaye kuri iryo turo ry'ifu kibe icyaroni n'abana be n'ikintu kera cyane mu maturo n'ibitambo bitambirwa uwiteka bigakongorwa n'umuriro nutura ituro ry'ifu yokeje mu cyokezo cy'imitsima ribe udutsima tutasembuye tw'ifu y'ingezi yavugwanywe n'amavuta ya Elayo cyangwa udutsima dusa n'amabango tutasembuwe isizwe amavuta ya Elayo kandi nutura ifu ikaranze ribe ifu ry'ingezi itasembuwe yavuganywe n'amavuta ya Elayo rigabanyemo ibice ubisukeho amavuta ya Elayo iryo ni ituro ry'ifu nutura ituro ry'ifu ikarangishijwe amavuta ribe ifu y'ingezi yavuganywe n'amavuta uzanire Uwiteka ituro rikozwe riryo
rishyirwe umutambyi nawe arizane ku gicaniro. Umutambyi akure kuri iryo turo urwibutso rwaryo, arwotereze ku gicaniro. Iryo turo rikongorwa n'umuriro ry'ihumuriro Uwiteka neza. Igisigaye kuri iryo turo ryifukiwe icyaro n'abana be. N'ikintu kera cyane mu maturo n'ibitambo bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro. Ntihakagira ituro ry'ifu mutura Uwiteka ryavuganywe cyangwa n'umusemburo, kuko mudakwiriye kugira umusemburo cyangwa ubuki bwosereza kuba ituro mutura Uwiteka rigakongorwa n'umuriro. Mu biture Uwiteka ari ituro ry'umuganura, ariko ntibigashyirwe ku gicaniro kuba impumuro nziza. Ituro ry'ifu ryose ujye urishyiraho umunyu, ntukemere ko ituro ry'ifu utura ribura umunyu, ariwo kimenyetso cy'isezerano ry'Imana yawe. Amaturo yawe yose n'ibitambo byawe byose ujye bitambana n'umunyu. Kandi nuturu Uwiteka ituro ry'umuganura ribe amahundo mabisi akaranze. Ituro ry'igiheri cy'amahundo mabisi akaranze. Uyasukeho amavuta elayo, uyashyireho n'umubavu. Iryo ni ituro ry'imyaka. Umutambyi yose urwibutso rw'iryo turo ari igice cy'ayo mahundo y'igiheri cy'ayo mavuta n'umubavu wose. Iryo ni ituro riturwa Uwiteka rigakongorwa n'umuriro. Ni ijambo ry'Imana. Ngushimire Imana. Arakoze cyane kudusomera. Aha ndi kubanamo amategeko n'amabwiriza bigomba gukurikizwa, cyane cyane ku bijyanye no gutura iki gitambo cyangwa se gutura aya maturo y'ifu. Aha ndi kubona ko harimo amategeko n'amabwiriza abantu bagomba gukurikiza, aho bavuga ngo uyu muntu ugiye gutura ituro arijyane ari ifu y'ingezi ngo ayisukeho amavuta ya elayo, ngo ayishyireho n'umubavu, abijyane abishyire umutambyi, ngo ndetse ibyo ngibyo atambye ibisigaye bize kuba igice cya Aroni n'abana be. Bakanavuga ko muri aya maturo uko bayatamba badakwiriye, cyane cyane nk'iyofu bakwiriye kwitwararika uko bayitwara, uko babigenza. Hakazaho no gutura ituro ry'ifu cyangwa se gutura harimo ngo n'udutsima, bagomba gutura utwo dutsima tutarimo umusemburo, ngo kuko nta musemburo ugomba kuba muri bo, ndetse ngo n'ubuki batagomba kubwosereza kuba ituro. Sinzi impamvu ubuki bujemo, umusemburo ushobora kumva hari ukuntu mu mubiri uhindutse, urumva, ariko ubuki nabwo hari igihe bujya busindisha. Urumva bashaka, Imana yashakaga ibintu biri ku murongo kandi byera bikiranuka. Ikindi nabonyemo nuko mu guturira ituro hagomba gukenera umubavu, ibihumura neza, bigahumura neza Imana. Ibyo bikaba ari byo biba amaturo aturiwe Uwiteka Imana. Aha rero ndimo ndabona ko Imana mu bumana bwayo irashaka ko cyane cyane muri iki gihe abantu babaga bagiye imbere bagiye gutanga amaturo hari ibintu bagomba kureka bijyanye n'uyu musemburo n'undi butinde. Ntabwo ashaka ko umusemburo uba muri bo. Tugenda tubona kenshi Imana ibuza abantu ngo ntihakagire umusemburo uba muri mwe, ariko byashushanyaga ko nta kintu kigomba kuba kiri muri bo kindi gishobora gutuma ituro ryabo ridashimwa imbere y'Imana. Nitubijyana mu buzima busanzwe rero turaza gusanga bishoboka ko nshobora kwirata ibyo nkora, nshobora kwirata ibyo ngezeho, nshobora kwirata ikintu icyo ari cyo cyose, ariko burya nta kintu bimaze imbere ya byose Imana atari ibanje ngo iyo igaragare. Kuko ahangaha ibintu biba mu buzima bwacu ari igihe bijya bitwakserera bikatubera umusemburo wo kugomera Imana, bikatubera ikintu gishobora gutuma twijujutura Imana bitewe n'ibyo wabonye kanaka afite n'ibyo kanaka agezeho, ukumva bibaye ibintu bidasa nkaho ari byiza mu maso y'Imana. Ikindi nabonye ni uko Imana irashaka ko uyu muntu koko uje imbere y'Imana aza nta bindi bintu afite bidahuye n'ibyo wenda navango Imana ishaka bijyanye n'amaturo Imana ikeneye y'iyifu ndetse n'utudutsimo. Bakirinda ko ibyo bakora byose cyangwa se uko bitwara kose batabagaragaraho umugayo mu maso y'Uwiteka,
kuko iri turo ryagombaga kunezeza umutima w'Imana. Rero sinzi ko uyu munsi Imana idusaba kugira ngo dutange amaturo ngo ariko imitima yacu bitaboneye, ahubwo ndi kubona aha Imana iri kufokasinga cyane ku mutima w'umuntu kugira ngo yite ku byo agiye gukora, yite ku byo ari buze kujyana imbere y'Imana, ibyo ari byo byose. Reka mbishyire mu cyiciro cya ibyo ari byo byose bijyanye n'iri turo, kuko icya mbere aha Imana iri kugaragaza ko umuntu agomba kwita ku cyo akora cyose, kuko wibeshye ugaterura ifu utabanje gusuzuma niba itarimo umusemburo cyangwa utwo dutsima cyangwa harimo ubuki cyangwa utatoranyije umwavu mwiza, byasaga nk'aho Imana utayihaye agaciro. Ndabona Imana ishako mu buzima bwacu tuyiha agaciro, ntabwo ibyikeneye ari amata, ari ibitambo n'amaturo, ahubwo ikeneye kugira ngo tuyihe agaciro mu buzima bwacu, kugira ngo nitujya kubikora tube twabanje gutekereza ngo mbese ibikubera iki mbikora, ibise kubera iki mbibamo, ni ukubera Imana. Ese bimariye iki ubuzima bwanjye? Ese bigaragara gute mu bandi ko Imana ariyo nabikoreye? Ese koko nabikoze kubera Imana? Rero jure ibintu ukora byose cyangwa ture ibyo dukora byose mu buzima bwacu tubihuze n'iki jambo ritwereka, naha nibyo mvuze byanditse ariko nujya kureba ishusho y'ibi bintu niho biri kugana, naha Imana ivuga ngo nujya kubikora ngo nukabikore kugira ngo abantu bimere gutya cyangwa iki, ahuko ngiye nkurikije uko ndi kubibona ndi kubona ko Imana ishaka ko ibitekerezo n'imitima yacu tubanza gufokasinga cyane cyangwa gushyira imbaraga gutekereza kwibanda ku Mana kugira ngo ibyo dukora bitaza kubaho umugayo. Rero reka turebe ko ubuzima bwacu nta musemburo runaka wabo hari cyane cyane mu byo tuvuga mu kuntu tubana n'abantu, noneho bize kudufasha kurushaho kumenya ngo mbese niba mvuga ngo ni ngiyewe turo no Imana ishaka ndagiye nasagute nibyo nabasangiza, ubundi Imana ikaduhana umugisha kandi ikarushaho kutugirira neza. Murakoze. Murakoze. Igice cya kabiri byinshi birimo yabivuze, ndagerageza kureba ibyo atavuze. Twabonye uburyo ituro ry'ifu rizajya ritangwa ritambwa ko bazajya barishyiramo amavuta bagashyiramo n'umunyu. Hari hano Imana yabwiye Mose ngo ajye ashyiramo umunyu ngo bisezerano ry'Imana, rero ngo ntihakagire na rimwe baritamba ngo ituro ry'ifu ridafite umunyu, bagashyiramo amavuta ya elayo, bagashyiramo n'imibavu, navuga nk'ibirungo, ibiryo bitagira umunyu murazi ukuntu bimera. Ntabwo nzi impamvu Imana yatanze isezerano ry'umunyu, ntabwo mbizi, ariko twamenya akamaro k'umunyu mu buzima bwacu. Akamaro k'umunyu ubundi ni ukuryoshya ibiryo. Rero ntekereza ko cyari kirungo. Hanyuma imibavu ihumura, nta muntu n'umwe udakunda ibimuhumurira. Imana nayo ishobora kubakunda imihumuro myiza. Ishobora kubikunda ibintu bihumura. Mbona nanone ko hari igice cyatambwaga, hari n'icyasigaraga kigafasha bene Aroni, abana b'abatambyi, kuko abatambyi nta kandi kazi bagiraga, bahoraga batamba, bahoraga muri uwo murimo. Urumva umuntu wese niba agiye gutamba yagombaga kuhamusanga, bagombaga guhora mu ihema ry'ibonaniro kugira ngo bafashe abantu baje gutamba. Rero urumva nta kandi kazi ntago bajyaga gukora, ariko iteka rero abagenewe uburyo babaho kuri iryo turo ryazaga, urumva Abisirayeli bari benshi, nimba buri wese aje gutura hari icyasigaraga kugira ngo kize gutunga abo bantu batasohokaga, ariko kazi bakoraga. Nibyo nabonye mu hanyuma n'ubundi Imana iri kubereka uburyo bizajya bikorwa, uburyo bazajya baritamba, uburyo nyine bizajya bigenda bikorwamo nk'uko ku bya mbere yagiye ibaha amabwiriza kandi mu buryo busesuye cyangwa se buryo burambuye. Hanyuma ikababwira n'uburyo bazatura ituro ry'umuganura. Umuganura ntekereza ko ari ituro bakora mu myaka ya mbere. Hanyuma rero impamvu ndi kubona hano ari mabisi, ntago tuvuge uhinze nk'amasaka, ntabwo wazamara amasaka ukayazana mu rugo, ntabwo amasaka ya nyuma yazabakira amahundo mabisi, ahubwo batangagaho ibya mbere, batangaga ibya mbere mu mwero wabo nyine batarabiryaho
babanzaga gutura Imana ibyo hanyuma nibyo nabonyemo hanyuma nk'isomo nakuyemo nizaba amasomo menshi irya mbere hari ugutura Imana ibya mbere akenshi dusigariza Imana nimba ni gakeya umuntu ashobora kubona noze sarare akabanza kwibuka wenda gutanga icya cumi cyangwa se akabanza kwibuka gukoramo gufasha abakene n'abafaka zivuga ngo Mana ngiye gufasha uyu mukene runaka bwa mbere nk'ituro ni nk'imfura y'ituro ryanjye kugira ngo ubone ko ari umuganura ni kesh ni gakeya abantu bagisigaye bahinga bakibuka ko ibya mbere bizahabwa uwiteka ibishyimbo dutadutangira ku biryamo bitonore hanyuma amasaka nkwami igikoma cy'inkamure nyine ntago nyine ari kenshi dusanga twibuka ko ibya mbere ari iby'uwiteka ariko Imana ishaka ko ibya mbere byose tubiha si no mu byo dutunze gusa ahubwo no mu byo dukora ese ibintu ugiye gukora byose ubanza kubitura uwiteka nimba hari nyine Imana yanga ibya nyuma nimba ugiye kwibaza byarangiye ntekereza ko nawe umuntu aje kukubwira nakoze ibi ngibi wagira ikibazo cyangwa se ubonye bidaciyemo akaba ari bwiza kumubwira wakibaza se kuki imbere yose atambwiye ariko nimba ugiye guhereza Imana ibya mbere ihereka ko ari icyizere unayihaye niyo ya mbere niyo yaguhaye mbere nawe uyihaye mbere hanyuma ikindi mbonyemo nuko Imana nyine ikunda ibihumurira neza nawe ugiye gutangamo ibintu ukatangwa nk'ibintu bya tuvuge nk'ibiryo byagaze cyangwa se ibintu byashiririye nawe umuntu abikugaburiye ntiwabirye rero Imana yashakaga bibe bihumura neza nyine uzi n'ibiryo iyo biri guhumura neza bikurura apeti bigukurura apeti nawe uri umuntu ukumva ushatse kubirya ukumva ufite inyota yo kubirya ukumva nyine uribaza ibyo biryo biraza kuba bimeze bite grande serveur gatangira gukora rero atari nuko wumvise atari nuko bibonye ahubwo umpumuro yagiye mu mazuru yawe utangira nyine gukora hanyuma Imana rero nayishaka ibihumura neza rero nagereranya natwe muri ubu buzima ko ari imirimo myiza se cyangwa se ingeso nziza zikwiriye atari ukuvuga ngo ngiye ntago ari ukuvuga nabonye ibintu byo kurya cyangwa se ntago nabibonye ntago ndi bujye gushima Imana kubera ko mu mubiri wanjye ndahaze nagiye kwiba noneho reka nze nzanira Imana nyiture ntago ndumva ibyo bitayihumurira neza ahubwo Imana ihumurirwa n'ibyo bike byawe bivuye mu mutima unyuzwe bivuye mu mutima wakoze hanyuma ukaza ukavuga Mana ndagushimira n'ibiko mbibonye ukabiturana n'umutima utarimo icyaha nyine umutima utishama umutima umva nyine utuje uvuga ngo Mana nibi nari nkwiye kuzana mu kubaho kwanjye nyine ndumva umutima wanjye urakeye ndashaka kubiguhana n'umutima ukeye sinduswa nazanye sibyo nibye sibyo nyine ibintu bihumurira uwiteka nibyo ngibyo nawe nizemo Imana iduhana umugisha Imana imuhe umugisha ndetse nawe wadukurikiye ufite ibyo wizemo rwose karibo bidusangize biraza kudushimisha no tubwira ibyo wungutsemo Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bagire neza mwakoze kubana natwe hano kuri BOHOKA TV aho ukurikirana inyigisho ibiganiro ubuhamya isesengura byose bidufasha kurushaho kwegera Imana ndetse no gusobanukirwa umugambi mwiza Imana idufiteho intego yacu turayikomeje kwamaze ubutumwa bwiza nawe uze kudufasha Imana ibiguhera umugisha usangize abandi ibiganiro bitambuka hano Imana ikugire neza reka nsabe madame asoze adusengera maze Imana iduhane umugisha kandi irushaho kutugirira neza kadusenge witeka Imana turagushimye tugushimiye ko uri Imana itwibuka uri Imana itubwira ibyo dukwiye gukora
mbere yuko tubikora uri Imana itanga amabwiriza uri Imana igira ngo tutayoba buri gihe uduhereza inzira tunyuramo uryo uduhereka mwami Imana uko ushaka ko ibintu uko tubigenza ushaka ko mwami udukora rero mwami turakwinginze kugira ngo dushoboze kugendera mu nzira waciye mwami Imana uko byifuzaga ariko tubikora mwami Imana uko abishakaga ariko tubikora mwami ndakwinginze kugira ngo udushoboze iri jambo ntago twe twabishobora nukuri ni kenshi tuguha umutima uyu munsi tukagutura tukanarira tukanasenga twata kandi koko nibyo tuba twumva tubishaka tuba twumva twaguhaye umutima wacu ngo utegeke ariko ejo tukawukwambura tukajya kukoresha ibyo dushaka uyu munsi ndakwinginze kugira ngo udufate udufatane n'ibyacu byose mwami utwibutse ko tutari abacu ngo twigenge ahubwo iteka Imana turabawe ubuzima twakabaye tubaho mwami Imana nkubwo Kristo yaduhaye mwami kuko ubwacu bwabambanywe na mwami ndakwinginze kugira ngo dushoboze ndasengera buri muntu wese uri kumva kugira ngo yibuke mwami yibuke ahacitse intege umusubizemo intege yongere kureba mwami Imana mu ruhanga rwawe mwami ntarebe ku biganza byahubwa rebe mu maso hawe mwami kuko mu maso hawe hazana n'ibyo gukora kwawe ndetse n'ibyo ibiganza byawe bitanga ariko mwami yo duhora tureba ku biganza byawe mwami duhora twibwira kuri Imana iza ku providinga gusa utari Imana ishaka ko duhinduka utari Imana ishaka ko mwami Imana dusa nawe ariko iyo turebye ubwiza bwawe mwami tubasha guhinduka tugasa nawe mwami Imana ndakwinginze kugira ngo umuntu wese akorweho kugira ngo iteka mwami ijambo ryawe riherekezwe kandi ribanzirizwe n'umwuka wawe kugira ngo abari ukomanga ku mutima w'umuntu kugira ngo mwami Imana hari ibyo twaba tutavuze ndetse ntago twanabivuze neza nk'uko ubishaka ariko umwuka wawe namugeraho arabasha kumubwira byinshi arabasha kumusobanurira mwami byimbi by'ijambo ryawe mwami ndakwinginze kugira ngo ukomeze ubane natwe ukomeze kudukuza ukomeze kuduha mwami Imana amata y'umwuka wawe wera kandi nitumara gukura twe gukomeza kuramizwa amata ahubwo twabwe ibyo kurya bikomeye kuko mwami tudashaka kuguma ku rugero rumwe ubane natwe muri gahunda zacu ubane natwe mwami ubane na buri wese mu kazi ke mu mirimo akora ubane na buri wese urwaye mwami kugira ngo ikiganza cyawe gikiza kimukoreho n'izina rya Yesu Kristo ndashimira mwami Imana buri wese uri bufata umwanya agasangiza mwami Imana ubutumwa abandi bantu kuko nzi ko hari icyo uri bukoremushe iri jambo mwami ndagushimiye rero mwami kuri Imana yabanye natwe dutangira tukaba dusojanye n'izina rya Yesu nshimira amen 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 Imana ibaho umugisha nakoze cyane